amadini n'ukwemera. Abemus papa. Andrea arafite imyaka 33 arushunwa kumwe Yesu kandi ngo ni nawe wari mukuru umuntu umwe zose. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Twemeraga Imana, Imana ngo nuguterekera byabaga ari ku Rwanda ngabakurambere batuze. Kungurana ubumenyi mu kiganiro amadini n'ukwemera kuri Radio Isango Star. Imyemerere ya benshi kuri iyi si ivuga kugira neza kanitwara neza azabona ijuru cyangwa se azabaho neza nyuma y'ubuzima na nyuma y'ihera ry'isi. Naho uhemuka ntanumvira Imana, tukemera ko azabaho nabi ndetse yewe akazajya mu muriro utazima. Ariko rero nanone, kuko imyemerere yacu igenda itandukana, hari aho usanga ibyo bamwe bemera banubahiriza abandi babifata nk'icyaha gikomeye. Abamisiyoneri bwo bazana gukwemera gushya mu gihe cy'ubukoloni bagiraga bati mu bya gakondo mwemere ibishingiye kuri Bibiliya, bitabaye ibyo muzajya mu muriro utazima. Utagira idini abarizwamo yitwa umupagani. Uwabatijwe nawe agahamya ko yanze imihango yose ya gipagani irimo ya gakondo ya kera. Mperutse gusoma inyandiko yanditswe na Padiri Bernard Muzungu yasohotse mu mwaka wa 2007 aho yagiraga ati Gisanura est canonisable. Mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ko Gisanura abereye kugirwa umutagatifu. Muri iyo nyandiko hagaragaramo ibikorwa byiza byaranze umwami Mibambwe wa kabiri Sekarongoro wa kabiri Gisanura byamushyira mu batagatifu. Nubwo rwose igihe yabayeho mu Rwanda hari imyemerere itandukanye n'iriho ubu. Mu kiganiro amadini n'ukwemera cy'uyu munsi rero turagaruka kuri bimwe mu bikorwa by'umwami Gisanura nk'uko byagaragajwe na Padiri Muzungu Bernardin avuga ko byamugira umutagatifu. Bifurije ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Muri kumwe na Sangwa Jean-Pierre. Mu isesengura ry'iyi nyandiko, Padiri Muzungu avuga ko nubwo abami benshi babayeho mu Rwanda mu gihe imyemerere yemera abatagatifu cyane cyane abagatulika yari itaragera mu Rwanda, ngo ubundi Abanyarwanda bafataga umwami nk'umuntu uhagarariye Imana mu baturage, bityo ngo akaba yaragombaga kuyobora akurikije gushaka kwayo. Mibambwe wa kabiri Sekarongoro wa kabiri Gisanura ni umwami wa 17 w'u Rwanda. Akaba yaratwaye u Rwanda ahagana mu mwaka w'1609 n'1642. Mbere y'uko yima ingoma yitwaga Sekarongoro, amaze kuba umwami ahabwa izina rya Mibambwe. Ariko kugira ngo hirindwe ko yazitiranwa na Mutabazi wamubanjirije, yongererwaho irindi zina yitwa Gisanura. Nk'uko iri zina ryabivugaga ngo u Rwanda rwari rwiteze ko ashyira imbaraga mu mibereho n'ubuzima bwiza bw'abaturage, kuzana iterambere n'ubutabera ndetse akanubaha ikiremwamuntu. Se wamubyaye Kigeli wa kabiri Nyamuheshera ngo yamusigiye igihugu yari amaze kwagura bikomeye mu ntambara zitandukanye. Ariko Gisanura nubwo nawe yari umwami ufite mu nshingano kugaba ibitero agakomeza kwagura igihugu, ngo si ibyo yashyize imbere, ahubwo yatanze amahoro ku mahanga ahana imbibi n'u Rwanda. Ngo ibitero se yari yaragabye byasaga n'ibyari byarahahamuye abaturanyi b'u Rwanda.
ashinga imitwe itanu y'ingabo kugira ngo izamufashe guhashya abagerageza gutera u Rwanda bashaka kwisubiza uduce twose se yari yarometse ku Rwanda cyangwa abadutuye bashaka kwiyomoraho. Noneho yita cyane ku kuzamura imibereho myiza y'Abanyarwanda n'igihugu muri rusange. Kimwe mu bikorwa byerekana umutima wa Gisanura rero ngo ni ukugabira abashonje no kugira ubuntu ku buryo ngo bari baramutaziriye izina rya Rugabisha Birenge. Ngo nta muntu wagombaga kwicwa n'inzara kuko yabuze ibyo kurya mu gihe hari abatunzi barya bakanywa bakijuta. Ngo yashyizeho gahunda yo gutanga amata ku buntu ku bantu bose bashonje byibura inshuro eshatu ku munsi. Ibi ngo byasabaga gahunda iteguye neza. Abatware bagombaga gusaba abaturage buri mutunzi ufite inka akagomba kujyana ibwami ibicuba by'amata byo kugaburira abashonje mu gitondo ku manywa na nimugoroba. Padiri Muzungu ibabigereranya n'inyigisho za Bibiliya zisaba bifite kugoboka abashonje ndetse n'uburyo ku munsi w'imperuka tuzacirwa urubanza hanarebwa abo twagobotse bashonje. Gisanura kandi ngo yazanye impinduka zikomeye mu butabera. Ngo mbere ye itegeko ryavugaga ko abashyamiranye baza bagahurizwa imbere y'iburanishwa maze ushoboye kwisobanura neza agatsinda. Gisanura azana uburyo bushya bwo kwifashisha abatangabuhamya badafite aho babogamiye témoin neutre. Ndetse ngo igihe ababurana bari rwame barimo kuburana wakohereza abatasi aho ikibazo cyabereye bakajya kubaza neza imvo n'imvano y'ibyo bapfa. Uyu munsi ngo yoherezaga bamwe bagabagaruka kohereza abandi bukeye gutyo gutyo ndetse akajya basubirishamo ubuhamya bwabo kugira ngo arebe neza ko ntawe wibeshya akivuguruza. Niho havuye imvugo ngo urubanza rwaciriwe Mutakara. Imutakara ngo ni ahantu yicaraga agacira imanza. Ubu ni mu karere ka Ruhango. Muri iyi nyandiko ya Padiri Muzungu, umwami Gisanura agereranywa n'umwami Salomoni wo muri Bibiliya kubera ubwenge n'ubushishozi bombi bagaragaje. Agira rero ati ni Salomoni w'umunyarwanda. Tukivuga ku butabera bwa Gisanura kandi hari inkuru yabwo yamenyekanye cyane y'urutare rwa Kamegeri. Ngo umunsi umwe Gisanura yabajije abatware be babiri aribo Kamegeri na Mukoranya igihano gisumba ibindi yari akwiye guha abanyabyaha babiri bari bafashwe. Kamegeri ngo asaba ko babacanira urutare bakarubakarangaho, naho Mukoranya wavuga ko bashinga igiti mu nzu rwagati bakakirega kigatunguka ku gasongero k'inzu noneho bakabazirikaho hejuru amaboko yabo azirikiye inyuma kandi abaturage bagahamagazwa kugira ngo birebere. Bati ibibano bitanzwe ntawazatinyuka kongera gukora icyaha. Aba bagabo bombi byaje kurangira aribo babonyeho amakosa maze umwami Gisanura aca iteka ko bahanishwa ibihano bavuze ubwabo. Kamegeri rero nuko bamuhanishije icyo gihano kibi yahimbiye abandi baramuboha bamujugunya ari muzima ku rutare rwacaniriwe rwatukuye ahagwa atyo ruramwitirirwa. Umwanditsi w'amateka Padiri Muzungu
avuga ko nubwo umwami Gisanura ari uzwiho ibikorwa byinshi by'ubuhanga n'ubunyamuntu ngo n'abamubanjije ndetse n'abamukurikiye ntihaburamo abindashyikirwa. Muri bo avugamo sekuru wa Gisanura, umwami Ruganzu wa mbere Bwimba. Uyu ngo indaguzamwereye ko ari we ugomba kuba umucenyeri kugira ngo amaraso ye ameneke atabarira igihugu. Ngo ntiyazuyaje kandi hari abandi bari biyemeje kugenda mu cyimbo cye, yewe na nyina umubyara agatambika umweko undi akawurenga, batuma umusindi yarenza akarwa. Umwanditsi ati uru ni urukundo yakundaga abaturage be, urukundo abakristu bafataho urugero rukomeye. Undi mwami umwanditsi avugaho unze mu rya Gisanura ni Mutara wa gatatu Rudahigwa. Rudahigwa yagiyeho samaze gucibwa yarirukanwe mu gihugu. We yemeye kuyoboka imyemerere mishya, arabatizwa ndetse atura u Rwanda Kristu Mwami, akuraho ubuhake, ubukingi ndetse n'ibyitwaga akazi. Akomeza guharanira ubwigenge bw'igihugu cye, bituma ashyirwa mu gatebo kamwe na se, maze nawe atangira Bujumbura. Padiri Muzungu avuga ko yibuka neza ko umupadiri w'Umutaliyani wayoboraga Kinyamateka icyo gihe yaje kumubwira iyo nkuru abyishimiye, agira ati byarangiye umugambi wakozwe. Ni benshi bagiye barangwa n'ibikorwa by'ubutwari n'ubumuntu ku buryo twabigiraho byinshi, haba mu kwemera kwacu cyangwa mu mibereho yacu ya buri munsi. Guharanira icyiza mbere ya byose, ugaharanira ko mugenzi wawe abaho neza kurushaho, yaba atishoboye icyo mufite mugasangira, yaba yishoboye kandi mugasabana. Shuti twakomeje kubana rero, reka ikiganiro cy'uyu munsi tugisubikira. Ngushimire cyane gukomeza kubana natwe. Tuzasubira ubutaha ku isaha nk'iyi. Mwari kumwe na Sangwa Jean-Pierre. Amadini n'ukwemera. Abemus papa. Andrea yari afite imyaka 33, arushunwa kumwe Yesu, kandi ngo ni nawe wari mukuru umuntu umwe zose. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Twemeraga Imana, Imana no guterekera byabaga ari ku Rwanda, ngabakurambere batuze. Twungurane ubumenyi mu kiganiro Amadini n'ukwemera kuri Radio Isango Star. Isango. Isango Star. Yeah, Isango.